ndabizi neza ko ibikomere ari byinshi ariko Imana iracyagufiteho umugambi. Ndabizi ko imvune ari nyinshi nubwo utagishoboye guterura ngo usenge, ariko Bibiliya iravuga ngo umwami Benihadadi amaze kumenya ko indwara Elisa arwayishoboye, ikintu cyitwa indahiro mu maso y'Imana kirubahirizwa. Umva nkubwire mwene data ufite ubukwe, wowe ufite amasezerano, banza ushake amakuru y'ijuru. Ari birashoboka ko hari ubuzima wabayemo nta makuru bwagusigiye ibikomere, washatse urugo udafitiye amakuru, urugo rugusigira ubusembwa, wakoranye n'umuntu umunara kuvuna kuko utari wagishije Uwiteka inama. Haracyariho ibyiringiro k'ibi bintu ugiye gutangira, nubitangira n'amakuru y'Imana, Imana izabana nawe. Reka dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuri Kwizera Yesu TV, ni ya shene yivuga butumwa ibagezaho amakuru atandukanye ya Gikristo, ijambo ry'Imana, impuguro ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye bya Gikristo. Reka rero uno mukozi w'Imana tumwakireho muri iri vuga butumwa tugiye gufatikanya. Mwiriwe neza Pastor, kandi muraho murakomeye. Muraho neza. Amakuru turaho turashima Imana. Waba utuguha ikaze cyane kuri Kwizera Yesu TV. Murakoze cyane. Uratangira wibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo tugiye kubana nandi. Njyewe nitwa Ubarijoro Filipo. Ndi umuhanuzi w'Imana isumba byose. Ndi umupasiteri murabibona. Mu itorero rya Eglise Bomberije cyangwa se umungeri mwiza. Yego. Ndubatse mfite umuryango w'abahungu babiri na mama wabo umwe. Yes, ni byiza cyane. Reka rero tuguhe ikaze kugira ngo dufatanye nyine muri iri vuga butumwa nyine waduteguriye. Imana igushoboze kandi iguhereze umugisha cyane. Murakoze cyane. Intego uyu munsi mfite ni uburyo tugomba kurwana intambara yo mu mwuka ariko dufite amakuru y'Imana. No kurwana intambara ufitiye amakuru, kuko kenshi twagiye tubona Bibiliya nicyo cyitegererezo. Abantu benshi bagiye barwana intambara badafitiye amakuru, yego, bakahatakariza inerije umurimo w'Imana ugapfa, ndetse n'imbaraga zikangirika. Natwe dufite ubuhamya butandukanye by'ibintu byagiye bitubaho, kuko twagiye duhubukira ibintu tutabanje kubaza Imana. Uyu munsi tukaba dufite ingaruka. Iyo topic irakomeye cyane. Wenda mbere y'uko tujya muri Bibiliya, wenda kureba abasogokuruza na bariya batubanjirije, ubundi ijya kuri shehera ku rugo, ni igiki waba, ni iyihe ntambara yo mu mwuka, cyangwa ni iyihe ntambara yo mu mwuka waba warigize urwana ariko nta makuru ufite, nyuma ukabona yuko habayeho kwibeshya ko iyo uza kuba ufite amakuru byari kuba byiza kurushaho. Urakoze cyane. Igihe kimwe mu 2017 umuntu yigeze kuza atubwira ko ari umukozi w'Imana, kandi koko twaranabibonaga, kuko numvaga nkeneye abantu dukorana umurimo. Wabibonaga inyuma? Nabona, narebeye inyuma, ngira amarangamutima rwose, ambwira ko afite experience, kandi nanjye numvaga nshaka umuntu dukorana umurimo. Hanyuma nza guhubuka, maze guhubuka turamufata tumuhereza inshingano. Tumaze kumuhereza inshingano twazimuhaye, ariko icyumweru kuwa kabiri naraje nsanga uko twicaraga ibintu yabihinduye, yahise ahamagara abantu ati ibi bintu uyu muntu yakoze ni muto cyane kuri njye, mfite ubuhanga, nubatse amatorero 17, araza kandi ni njye wari mukuru, afata ibintu byose arabidevia. Mpageze ngize ngo mvuge, arambwira ati shaha uburyo wowe ntabwo nzi, arambwira ati tonde dukorane hano, mfite uburenganzira ugomba kwemera umurongo nshyiraho, kuko ni njyewe ugomba kugushyiraho umurongo. Urabona wowe uri n'umwana kuri njye kwanza, ariko ibi bintu wakoze ntago birimo. Ashaka ayandi makipe arayiyegereza, aramvuna kubera ko nari namaze kugirana nawe isezerano, afite ibyangombwa twamaze kumuha bigaragaza ko ari umukristo w'itorero kandi n'umupasiteri. Ndibaza ndavuga ngo uyu muntu nitugomeza guhangana, mvuga nawe akavuga, turagusha intama. Njya gusenga, mfata iminsi itatu yo gusenga. Ku munsi wa nyuma nagiye kubona mbona nari ahantu nsenga Imana, nabonaga nsa n'uri munsi y'igiti cyiza. Icyo giti cyari gifiteho cagi, mbona nshaginga ibintu by'agaciro, abantu baza batwara, ndimo nshaginga ibintu, cyari giti cyiza cyane. Yes. Nagiye kubona mbona wa mugabo aturutse hirya n'umuhoro cyanjye, ati hagarara nkucemo kabiri, wowe
ucaginga kandi ninde wagoye uburenganzira aranyirukanga nambonye kandi mumfate mbona cyagiti mitanurira ngeze hejo muri bya giti arambira atahati nicyo nashakaga ngiye kugitema twese tugihombe Yesu aratema ukumbonye igiti kigiye kugwa ndasimbuka ndiruka anjugutira umuhoro ariko umuhoro ni wamfata nkangutse n'ijwi ry'Imana arimbwira ngo nta kindi kintu uyu munsi ukwiriye kuvuga wakiriye umuntu umugira n'isezerano utabanje kumbaza mba narakubwiye uwariwe arambwira ati komera nzabana nawe nyuma y'iryo jwi wa muntu yarakomeje nka senga Imana tihangane abakristo bati wamuhagaritse nange niho ya kuko navuga na Imana narambwira ngo mureke njyewe ninge nzamwikuriye nzihesha icyubahiro kuko iyo nza kumukuru yarambwira ati sha uzibeshye nzakugeza kuri nareba kumukuru abakristo bati nutamuhagarika turabivamo nabwira ni mwihangane Imana izaturwanirira mu byukuri nagize igihe kinini cyo kwakira abantu ntabanje kubaza Imana si nuwo nabandi bagiye baza bakamara singa nkavunika ariko naje gusenga nsobanukirwa ko tugomba kuba mu ntambara tukarwana intambara ariko tuzifitiye amakuru iyo minsi yose rero byatumye igihe cyaragezewe afata urupapuro arandika ambwira ko hari irindi torero agiye gukoreramo nta umuvuze nabi dutandukana neza uyu munsi rero mu gusenga n'ubuhamya mfite ni ukugira ngo dufashe abantu bamenye kurwana intambara bafitiye amakuru kurwana intambara bamenye gusenga niba arakazi ujye mu kazi ufite amakuru y'umukoresha wawe yes numva usenga ukaburijwe ry'Imana usenge Imana izagutuma umuhanuzi cyangwa ushaka umunyamavuta ushaka umuntu Imana yahamagaye agufasha mu rwiriti mfite ikibazo ndashaka kumfasha ushaka amakuru Bibiliya ijambo ry'Imana itwereka ko Elisa ageze mu gihe cyo gupfa yagize akamaro muri Israheli ariko ngo umwami Benihadad yumvishe kagiye gupfa ngo aramanuka kuko yashakaga amakuru y'umwaka utaha n'indi myaka niyo mpamvu rero abantu b'Imana tugomba kuba mu ntambara cyangwa tukarwana intambara zo mu mwuka ariko dufite amakuru kuko dufite ibyabona cyangwa se ibimenyetso by'abantu benshi bagiye basenya ingo ariko bahubutse kubaka ukubakana n'umuntu agushakaho inyungu kuko ufite kadasira avuga ati nitunanira ngo tuzagabana dufite amakuru y'abantu bagiye bashaka ingo zitari mu mugambi w'Imana bakazinjiramo batazifitiye amakuru akaba ari byo bibazo by'amadivorce dufite hano hanze Imana ibahe umugisha n'izi ntambara ziba mu matorero nuko umuntu azaba akamurebera inyuma bakamuha inshingano ariko ari umupagani ari umuntu uje gusenya umurimo dufite ayo makuru y'ibintu byinshi kuko Bibiliya nicyo cyitegererezo hari abantu bagiye binjira mu ntambara zikabananira kuko batabanje kugisha Uwiteka inama yes ngira ngo mwabyumvishe rero kurwana intambara yo mu mwuka ariko ufitiye amakuru aho watuzanaga muri domaine yawe ubwawe wihereraho Bibiliya yo ibivuga hiki ni abantu bagiye barwana intambara zo mu mwuka badafitiye amakuru bikabagiraho ingaruka ngo bidufashe cyane kwigisha aba bantu bari kureba iki kiganiro mu gitabo cyanditswe na Yosua ibice 9 umurongo wa 3 Bibiliya nituza kubona umwanya turahasoma Bibiliya ivuga ko Yosua amaze gutekana bageze ahantu hagari Imana yarababwiye ngo aba baturanyi b'Abagibiyoni ntimuzabagirira imbabazi muzabakubite mu birukanze mbahaye igihugu cy'Abagibiyoni n'aya mahanga zari leta zunze ubumwe bwari ubwoko bwinshi cyane bwari bwanashyizeho leta zunze ubumwe ariko Imana irambwira ngo nkugabije umwami wabo ntuzabababarira uzabasunike Yosua araza igihe barimo bamaze gutekana barimo bagabanya ubwo bwoko Bibiliya avuga ngo haza ubwoko bw'Abagibiyoni zari nka leta zunze ubumwe baraza babereka abantu b'inyuma ngo bari bafite imvumba z'uruhu zari zishaje bari bafite turaza kuhasoma babereka ko ari abana beza bati tuvuye mu gihugu cya kure Bibiliya hano ikavuga muri iki gitabo cya Yosua ndahakunda cyane reka mbanze masome kugira ngo tuze kuhinjiranamo kuko ndanezerewe Imana kuba ngiye kuvuga aya magambo zamanga twagiye tugira risk nyinshi bitewe n'aba bantu twa bantu bagiye binjira mu buzima bwacu bakabwinjiramo tutabanje kugisha Uwiteka Imana biradusenya turimo turumvikana bituma rero turimo tugira inama abantu kugira ngo bajye babanza bagisha Uwiteka inama Bibiliya nsomye umurongo muto ntituza kuhasoma hose bitewe n'igihe haravuga ngo ibice 9 ku murongo 3 ariko Abagibiyoni bumvishe ibyo Yosua yakoze i Yeriko no kuri Ayi
bahimba ubwenge baragenda bihindura intumwa bajyana amasaho ashaje ku ndogobe zabo n'imvumba za vino zishaje ziteye ibiremo ziteye ibiremo zibaririye bambaye inkweto mu birenge bishaje ziteye indodo reka nsimbuke hepfo kugira ngo twihute ku murongo wa 14 haravuga ngo abayisraheli biyemezwa n'ibyo kurya byabo batabisobanuje uwiteka abayisraheli ngo babonye biyemezwa n'ibyo kurya byabo batabisobanuje uwiteka nuko Yosuwa asezerana nabo isezerano ry'amahoro no kutazabica n'abatware biteraniro barahira nuko iminsi itatu ishize bamaze gusezerana nabo bumva ko ari abaturanyi babo kandi ko batuye hagati muri bo ndagira ngo rero muntu w'Imana nasomye bibiliya ndasobanukirwa nsanga ubuzima bwinshi tubamo bukaducanga n'ukwiyobora abantu b'Imana niba senza kaburi ijwi ry'Imana nta mutima ushobora kumukomanga avuga tereka njye gushaka umuhanuzi w'Uwiteka ahari dufatanye numve ko nayoboza iby'inzira Yosuwa rero aba bantu baraje ngo barabaturanye be baraza bamwiyoberanyaho ngo bari baravuga bati bumvisha iby'Imana yamukoresheje baravuga turi abantu tugiye kubahenda ubwenge ngo bafata insaho zishaje bambara n'ibyenda bicitse bati tuvuye mu gihugu cya kure twumvisha iby'Imana yabakoreye dufashe icyemezo cyo kuza kugira ngo natwe tuzakorere Uwiteka Imana yabo abantu bose baza mu nsengero abantu bose baza mu buzima bwacu haleluya ntabwo ariko bose baba barabumumaro mukwiye kubanza mugasenga mukabaza amakuru y'urugendo dutangiye abantu bagomba gusenga bakamenya isi y'umugabo tuzasa sanzana ifu ibibazo biriho harimo no kutagisha Uwiteka inama Joshua aha yarakubititse amaze ngo gusezerana nabo ngo yarebeye inyuma abona ko ari abana beza abona ko ngo baturutse mu gihugu cya kure ngo amaze gusezerana ngo hashize iminsi itatu batangira kwigamba batangira kwishyira hejuru ngo kuko Yosuwa atari yasezeranye nabo agiye gusenga Imana iramubwira ngo isezerano ryarangije kuko ikintu cyitwa indahiro kubuzima bw'umuntu njyanga ya cyane umuntu ubuka akavuga ngo nzabana nawe akaramata mu byago no mu makuba no mu bibazo utabanje kugisha Uwiteka inama ngo ubanze usenge ubaze Imana uyu muntu tugiye kubana ni isezerano cyangwa ni inyungu ibi bintu rero kenshi byagiye bikubita abantu abagibiyoni babaye muri ubwo buzima ngo bamaze gusezerana nabo byafashe igihe kinini ku buryo no ku ngoma ya Sauli ngo yagize umujinya arabica ariko ku ngoma ya Dawidi Imana yemeye ko haba ibintu by'imivurungatano bica abana ba Sauli bica n'abuzukuru be kubera ko bishe isezerano rya mbere isezerano rero ni ikintu gikomeye gusezerana n'umuntu gutangira urugendo udafitiye amakuru kenshi twagiye tubona bigira ingaruka niko bimeze yego yes ngira ngo mwabyumvishe none pastor umuntu yakwibaza wenda tuvuze ku byo gusezerana wenda kwabashakanye arimwe na rimwe hari igihe bitera impaka akavase ni ngombwa ko niba uhuye n'umusore cyangwa n'umukobwa ukamukunda ushobora guhita ko umushaka nyine utiriwe ubaza Imana kubera ko hari igihe ujya kubaza Imana cyangwa ukajya mu bahanuzi ngo ugiye kubabaza niburiya muntu ugiye kumushaka ugasanga bakuvangiriweho wenda nabo ni gute umukobwa ugiye gushaka cyangwa umusore yamenya amakuru ko iyo ntambara agiye kurwana kuko ni intambara avuga ngo urugo ni ishuri kandi abantu bahora biga bakazagera igihe nyine bakagira iherezo ryiza none umukobwa cyangwa umusore ni gute yamenya amakuru y'urugo rwe agiye kwinjiramo atabunze mu bahanuzi ko hari igihe bayobya abantu urakoze cyane kandi umbajije ikibazo cyiza ngiye gusobanura ikintu kimwe umuntu agomba gukora mbere y'uko yinjiye mu mushinga cyane cyane ikintu cyo gushaka cyo ni ikindi kategori ikomeye iyo ugiye gushaka ni ikintu kidahubukiweho icya mbere ni uko ugomba gufata igihe gihagije cyo kubanza gusengera wa muntu ugiye kwinjiza mu buzima bwawe gufata umuntu ugiye gushaka ni nko kumira ibinini udafitiye amakuru kuko bizagenda bikwangiririza ubuzima ni nko kujya kwa muganga cyangwa ugatoragura ibinini ukavuga ngo ubwo mbonye parasitamoro zararangije igihe cyangwa ziriho umwanda ukamira bivuga rero hano dukurikije icyo Bibiliya ivuga umuntu wese ugiye gushaka yagombye gufata igihe cyo gusenga Imana wamara gusenga Imana ugasaba ikimenyetso
wabona bitari mu byihutu ugashaka umuhanuzi ariko bya bindi umuhanuzi akubwiye ukaza ukabifata ugasaba ikimenyetso mu maso y'Imana. Igitabo cy'itangiriro ibice 24 ku murongo wa 12. Yes. Icyo gitabo cya 24 havuga ko Bibiliya iravuga ngo igihe cyo gushaka kwa Isaka kigeze, Abrahamu yafashe umugaragu we aramubwira ngo subira muri bene wacu, ntuzashaka kiri umwana wanjye mu banyamahanga. Ubutaha tuzaganira no gushaka mu banyamahanga, ariko umunsi ndashaka kuvuga ngo kuvuga ikimenyetso. Hari n'ingorane dufite z'uko abantu bifata bakabana n'abanyamahanga batari muri sisteme y'Imana. None se Joweli nkubaze, yego, Kayini ntiyabyaye? Yavuye imbere y'Imana arabyara. Bibiliya ngo bamaze kuva imbere y'Imana aragiye ashaka umugore arabyara. Bene Kayini baracyahari barazerera mu isi. Esawu amaze gutandukana n'ubwiza bw'Imana. Bene Esawu barahari, nibo ntiriwe mvuga izina kuko intambara ni nyinshi hano hanze, ariko bene Esawu ntago barabana bisezo, batangiye ubuzima bw'ubutayu baraho, nabo tuzabavuga huko abo. Ariko hano Bibiliya ikavuga ngo umugaragu wa Isaka, umugaragu wa Abrahamu yarahagurutse aragenda ngakomeza inzira. Bibiliya ivuga ngo ageze mu gihugu yari yatumwemo, yigira inama yo kugisha Uwiteka inama. Ngarapfuka maravuga ngo Uwiteka we yasabye Imana ikimenyetso mu mbaraga nke yararimo. Aravuga ngo Mana ntangiye uru rugendo ndimo ndarushakamo amakuru. Haleluya. Ntangiye gufashwa. Ndumva hari imbaraga z'Imana zikora imirimo n'ibitangaza. Ndumwe mu bantu basenze babajije Imana nabajije amakuru. Nashatse mfite imyaka 27. Ariko ngira amahirwe yo gushaka ndi umuhanuzi, ndatitiriza nasabye Imana ikimenyetso. Ndamya neza ko umugore turi kumwe ari umugore w'isezerano. Hano rero Bibiliya iravuga ngo umugaragu wa Abrahamu aravuga ngo uru rugendo ndimo Mana ndashaka kukubona. Ngarapfuka maravuga ngo mpagaze hano ku iriba, n'igihe abakobwa bamanuka, none Uwiteka ndasaba ikimenyetso. Yasabye Imana ibintu bitatu. Yaravuze ngo umukobwa ndi busabe amazi atanzi kandi barabanenaga, akampa amazi yo kunywa, yarangiza akanansaba kuhirira izi ngamiya nshoreye. Yari afite ingamiya 12 kandi Bibiliya abateoloji bavuga ko yanywaga ingunguru 8. Aravuga ati akemera kuhira n'izi ngamiya, umwana w'umukobwa akajya amanuka mu iriba arabaruha. Yego. Yabwiye ngo ubwo mpagaze ku iriba nimbona umukobwa ndibubwire, nta musaba amazi yo kunywa, ndetse we akibwiriza kuhira n'izi ngamiya arabaruwo databuja ashaka. Yongera gusaba ati kandi ndashaka kaza atengamatiye igiki ikibindi ku rutugu. Ntabwo wabaga ari umuco wuko abakobwa bashyira ibibindi ku bitugu, ariko kuko yari yasabye Imana. Haleluya. Asaba Imana, aravuga ngo ndashaka ikimenyetso cy'uru rugendo. Uru rugendo turimo ni urugendo rushaka kugisha inama Uwiteka. Bibiliya ivuga ko ubuzima bwa Isaka yamuzaniye umuntu Imana yamubwiye. Bibiliya ikanavuga ngo ahageze ngo yasanze Isaka ari mu gasozi nawe ngasenga Imana, ngo yibwirira Uwiteka ngo yari mu gasozi hari mu masaha ngo umunsi uciye ikibu, ngabanze Imana ati Mana icyo bamvuzeho ni igiki? Ngo Isaka yubuye amaso ngo abone ingamiya nyinshi ngo zije zimusanga ngo zari zihetse uwo mugeni. Umukobwa ngakubise amaso Isaka, ngabwira umugaragu aramubwira ati genza akarero gake na feri, bariya bantu mbona ni bande? Aramubwira ngo uruhani databuja abasenga amasaha yo gusenga, abashaka Imana yane amasaha yo gusenga. Haleluya. Ubwo nzavuga rero n'ibihe byo gusenga, kuko Isaka ari muri sisteme yo gusenga. Umugaragu we nawe yasabye ikimenyetso, ubuzima bw'urugo ntago bwigeze bumugora. Ngo yarahageze akimukubita amaso umukobwa ngarubama, Isaka amenya ko ari umugore uvuye ku Uwiteka, ngaramufata amujyana mu ihema rya nyina, ngaramurongora, ngashira umubabaro yari yaratewe n'ubupfubyi. Haleluya. Dukeneye abagore batumara umubabaro. Shuti unkurikiye nawe unyumva uri ku migabane, nusenga Imana umubabaro w'ubupfubyi mu rushako niho dushirira umubabaro w'ubupfubyi rwose. Niba ubona nakomeretse wihangane, ariko ndasaba umuntu wese ukiriho ugifite gusenga ube mu ntambara. Yes Pastor, turakomeje noneho nyine wari urimo ugenda uduhereza ingero zitandukanye z'abantu bo muri Bibiliya bagiye bageragezwa cyangwa bageragezwa n'intambara binjiyemo batafite amakuru yazo, akaba ari isomo rikomeye ku mukristo. Nk'uko uri mugenda ubivuga yuko umukristo akwiye kuba maso akajya yinjira mu ntambara, ariko mbere yo kwinjira mu ntambara akabanza agashaka amakuru kugira ngo atazayigwamo cyangwa akayihoramo n'ibibazo byinshi. Urakomeza rero n'ubundi. Murakoze cyane. Ubundi muri ubu buzima twagiye duca mu bintu bikomeye bigenda bituma tugira experience bitwinjiza mu gusoma ijambo ry'Imana mu by'ukuri. Iby'ubu bwami bwo mu ijuru n'uru rugendo tujyamo
hari ibintu bibiri umukristo asabwa. Icya mbere, akwiye gupfukama hasi agasenga Imana akumva icyo Uwiteka avugana nawe muri urwo rugendo akagira amakuru. Icya kabiri, hari ubwo usenga wenyine ugasunasunika ukumva ijwi ry'Imana, ukumva ubuze icyerekezo, ariko mu by'ukuri hagati aho ngaho iyo wumva gusenga wenyine bitarimo bigufasha, wagombye gushaka umuntu w'Imana akagufasha mugafatanya gusenga. Bizanagufasha kugira ngo umenye amakuru y'ubuzima urimo winjiramo. Turasoma ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya Samweli, gitabo cya mbere cya Samweli, ibice 22 ku murongo wa 5, 22 ku murongo wa 5. Hari amagambo nkunda avuga ngo igitabo cya mbere cya Samweli, ibice 22 ku murongo waho wa 5, haravuga ngo: bukeye umuhanuzi Gadi abwira Dawidi ati, wiguma mu buvumo buvemo uje mu gihugu cya Yuda. Nuko Dawidi avayo arasukira mu ishyamba rya Hereti. Ndasoreza ku wundi muri Samweli, mu gitabo cya kabiri cya Samweli, ibice 7 ku murongo waho wa mbere, haravuga ngo: nuko umwami aba mu rugo rwe, kandi Uwiteka amuha ihumure ku babisha be bamugose bose. Bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati, dore ubu mba mu nzu yubakishijwe imyerezi, ariko isanduka y'Imana iba mu ihema. Natani asubiza Dawidi ati, genda ukore uko Uwiteka, ukore uko umutima wawe ukubwira kose, kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Nawe iryo joro ijambo ry'Uwiteka ribonekera Natani riti, genda ubwire Dawidi, ubwire umugaragu wanjye Dawidi uti, uko niko Uwiteka avuze. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ntabwo namakuru maremare, ariko intego ngira ngo tuze kuvuganaho n'abantu b'Imana, kandi nshaka ko dufata ibihe byo gusenga ndetse bihagije. Umuntu witwa Dawidi, icyamushoboje kurwana intambara nyinshi akazitsinda. Dawidi iyo yageragezaga kumva imbaraga zirashize akagwa mu gico adafitiye igisubizo, yarahagurukaga akajya gushakamo maso h'Imana. Bibiliya ivuga ngo umunsi umwe Dawidi yigira inama, aravuga ngo arashaka kubakira Uwiteka inzu. Ubwo yashakaga kubakira Uwiteka inzu, ahamagara umuhanuzi Natani, kuko yashakaga amakuru, kuko nabejeze yumvaga ashaka kubaka inzu y'Uwiteka. Ariko muri uku kubaka inzu y'Uwiteka harimo inzitizi. Dawidi yarabaye mu ntambara, ntiyifuzaga gutangira ibintu atazasoza. Arahaguruka aragenda ngashaka umuhanuzi, aramubwira ati, ni ukuri Uwiteka yangiriye neza, ndashaka kungira inama y'ikintu nkwiriye gukora, kubaka inzu y'Uwiteka. Ariko umuhanuzi Natani ngarabanza aramubwira ngo birashoboka, ariko Natani ngajya imbere y'Uwiteka ngagisha Uwiteka ngo nijoro Imana ibwira Natani, namubwira ngo rero Natani, ubwira Dawidi uti icyo nagombaga gukora naragikoze, ariko ni ukuri si uzanyubakira inzu, ntacyo munengaho. Haleluya. Ahubwo inzu izubakwa n'umwe mu bana yibyariye. Yesu ashimwe cyane. None se iyo Dawidi atangira iyi nzu adafitiye amakuru, yari bwubake bisenyuka, akabyubaka bisenyuka, akavunika ariko avunikira ubusa. Dufite ibintu byinshi twagiye ducamo byagiye bivuna imitima yacu, tutifuza ko mwene data unkurikiye wazagwa muri uyu mutego. Hari abagore benshi ubu bari mu madivorce, hari abantu bagiye basigwe heriheru no gufata amakredi. Abantu benshi bagize ibihombo ko bagiye bifata kredi, akajya gucuruza agatangira iduka ariko nta makuru. Haleluya. Bene ibyo bintu byagiye bituma abantu basigara mu madeni. Bibiliya ijambo ry'Imana irambwira mu bice 4. Haleluya. Ivuga amakuru y'umugore wari umama w'umupfakazi, ariko kuko yari atanafite ubwishyu ngajya gushaka umukozi w'Imana. Fata umwanya ujye mu cyumba cyawe usenge, usaba Imana ikimenyetso. Niwumva isengesho ryawe ridahagije, shaka abantu bafite ku mavuta y'Imana, shaka umuhanuzi ukwegereye. Bibiliya hano yatubwiye ngo Dawidi
yagiye mu buvumo yaramaze gufata umuryango we arawucumbikisha kwa Akishi ngaramanuka ryama hasi mu buvumo. Haleluya, ndimo ndumva ibintu bishimana ishaka gukora muri iyi minsi. Imana yamwe ngishaka gukorana n'abantu biteguye, Imana irashaka gukorana n'abashoboka, Imana irashaka ko abantu bashaka mu maso hayo. Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo Dawidi ngo ajya mu buvumo arapfuka marasenga yinginga Uwiteka, ngo ubwo yararimo gusenga Imana ihishurira umuhanuzi Gadi iramubwira ngo abwira Dawidi ahaguruke ave mu buvuma azamuke ajye mu gihugu cya Yuda. Haleluya, tugiye gufatanya gusenga Imana. We mwene data unkurikiye, ari birashoboka ko hari ubuzima wabayemo nta makuru bwa gusigira ibikomere, washatse urugo udafitiye amakuru, urugo rugusigira ubusembwa, wakoranye n'umuntu umuntu arakuvuna kuko utari wagishije Uwiteka inama. Haracyariho ibyiringiro k'ibi bintu ugiye gutangira, nubitangirana amakuru y'Imana, Imana izabana nawe. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Iyo iteka ryose umuntu yiyoboye nukuvanamo ibikomere, nukuvanamo ibihombo, nukuvanamo amakuru mabi. Ariko Bibiliya iravuga ngo nuko umugabo witwa Yosuwa amaze gusezerana n'Abagibiyoni hashize iminsi itatu ngo Abagibiyoni batangira kumwigambaho, ariko ngo bari baramaze kugirana isezerano, ikintu cyitwa indahiro mu maso y'Imana kirubahirizwa. Umva nkubwire mwene data ufite ubukwe, wowe ufite amasezerano, banza ushake amakuru y'ijuru. Birashoboka ko ibintu urimo birimo biguhondagura, rambika hasi agapira ubanza ujye gushaka amakuru y'ijuru. Yosuwa yari yarahawe isezerano kazinjiriye ariko ngo angeze ariko ngo asanga hariho inzugi harakinze, ngo arebye epfo abona ruguru ngo abona ni ahantu hakomeye. Yosuwa ngo yegereye ariko ngo arasenga ngo yashakaga amakuru, ngo marayika amanuka mu ijuru aramubwira ati Yosuwa mugaragu w'Uwiteka, ngo agikubita amaso marayika. Yosuwa ngo abaza marayika aramubwira ati bite byawe, ariko marayika aramubwira ngo nje nonaha ndashaka ko turwana urugamba rw'Uwiteka. Ngo yikubita ku birenge bya marayika abwira marayika ngo none mutware aho ngiye untegetse iki. Haleluya, banza ubaze ijuru. Ndabizi ko ufite isezerano ryo kubaka urugo, banza wegera Imana. Ufite isezerano ryo gucuruza, egera Imana usenge. Bene data nshuti z'umusaraba, haracyariho abantu Imana yateguye. Imana yateguye abahanuzi bagufasha muri uyu mwanya, shaka abakozi b'Imana. Rimwe ndibuka nari mu rugo turimo dusenga Imana, turimo twinginga, ngiye kubona mbona haje umwana w'umukobwa ije genda n'ifite ibintu byanjye ni gusengera. Haze umwana w'umukobwa na Marene we baraza bati mukozi w'Imana, ubukwe bwacu burimo ibibazo, turagira ngo dufashe kubusengera. Nkikubita hasi amavi, umwuka w'Imana nambwira ngo uwo mugabo suwe ndetse nta nubwo azashaka muri aka karere. Imana nambwira ngo igihe cy'ubukwe nikirangira, uyu mukobwa yari yamaze kugura ibishyingizwa, uyu mukobwa haburaga iminsi nengajye ku murenge, ndamubwira ngo Imana irambujije shyira agapira hasi. Umukobwa ararira bati senga nta kimana idashobora. Ndababwira ngo Imana yambwiye ngo hoya, winjiye mu mushinga wo kugura ibishyingizwa, winjiye mu mushinga wo gutangaza ubukwe ariko utabanje kugisha Uwiteka inama. Ariko Imana yamakariye ko uyu mugabo atari uwawe, arabanza aranyanga, arabanza arikubita. Ariko nyuma y'igihe gito yahamagaye umuhungu aramubura, basanga umuhungu yanagiye. Bibiliya irambwira ngo abantu benshi bagiye biyobora, bagiye bakubitika uyu mwana w'umukobwa. Byaje kurangira ubukwe bupfuye, aramabara arananyanga ngo sinasengeye ubukwe. Ariko ryasezerano namubwiye aho yari ari ku kazi bahaye umuntu imitasiyo, ako kanya hageze ngaramukunda. Uyu munsi umukobwa byaye kabiri, kuko ibi byamubayeho mbere byaramuvunnye, aranaseba lobenvenekidena. Ariko kuko atari yagishije Uwiteka inama, shuti y'umusaraba, shuti yanjye, ndabizi neza ko ufite isezerano. Hari byinshi Imana yakuvuzeho, ariko hari kimwe ngusaba. Shaka abantu b'Imana mufatanye gusenga, shaka abantu Imana yasize amavuta. Umunsi umwe twagiye tugira ibintu by'ibikomere biratuvuna, nakoranye n'umuntu turakora ibintu bigenda neza, turubaka ibintu bigenda neza, ariko ngo birangize aransunika, araza ashyiraho bene wabo aravuga ati shaho wowe uri umwana, ndakurusha ubushobozi, ndakurusha ubwenge, nta naho wajya ndazwi. Ndakubitika kuko nari nashoyemo ibyanjye, ariko njya ku musozi mpura n'umwana w'umukobwa, nagiye ikanyarira ndasenga. Umwana w'umukobwa arambwira ngo wakoranye n'uriya muntu, ariko ntabwo ariho umuhamagaro wawe uri, genda utangire Uwiteka azabana nawe. Shuti yanjye, mwene data, banza ushyire agapira hasi ushake mu maso y'Imana. Haleluya.
ndabizi neza ko ibikomere ari byinshi ariko Imana iracyagufiteho umugambi. Ndabizi ko imvune ari nyinshi nubwo utagishoboye guterura ngo usenge, ariko Bibiliya iravuga ngo umwami Benihadadi amaze kumenya ko indwara Elisa rwa ishobora kumwica ngapfukama imbere ye, aramubwira ngo kubajya gubera Israheli amagare n'amafarashi. Yosuwa mu gihe cya Elisa yari umuhanuzi mu gihe cye, natwe turahari mu gihe cyacu. Ngwino twegere dufatanye kwinginga Imana. Ngwino tufatanye kwinginga Imana. Maze ngo Yosuwa umugabo w'Imana Benihadadi ngo yegera Yosuwa, ngo yegera Elisa, ariko Elisa ngamubwira ngo nukora muri ubu buryo uzatsinda abanzi bawe. Aramubwira ngo rasa kingura idirishya ry'iburasirazuba, rarasa kuko yari mu kuboko k'umuntu w'Imana. Egera umuntu w'Imana ukwegereye, shaka uburyo wafatanya n'umuntu gusenga, ushaka amakuru y'ibi bintu watangiye. Ndabizi ko bikuvunye, shaka amakuru y'uyu mugabo, shaka amakuru y'uyu muntu mugiye kubana, shaka amakuru y'uyu muryango. Haleluya. Wa mukobwa ibanze ushaka amakuru ya nyoko bukwe. Igihe cyose uzaba ufite amakuru y'Imana, urugambo zarurangiza. Reka dufatanye gusenga Imana muri aka kanya. Haleluya. Ndabizi neza ko ibintu wabayemo byakuvunye, urasa naho wasenze umva ijwi ry'Imana ryaracecetse, ariko ndakwinginze bw'Imana ngo Mana ndashaka amakuru y'ubu buzima. Urambura ikiganza dufatanye gusenga Imana ahuri. Winginga Imana nugarukira Imana, Imana izakugirira neza. Aho ngahuri waba utwaye, waba umeze gute, Imana iracyagufiteho umugambi. Haleluya. Mu mahirwe ya kabiri uzabona igitangaza. Mu mahirwe ya kabiri uzubaka urugo. Mu mahirwe ya kabiri uzongera ucuruze. Mu mahirwe ya kabiri uzongera wubake. Haleluya. Ndimo ndumva amavuta we. Ndimo ndakubwiza ukuri ngo mu mahirwe ya kabiri Imana igufiteho umugambi mwiza. Reka dusengane Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'ubushobozi n'ubutware. Turagushima kubw'abantu bawe batangiye ibintu babihuriramo n'ibikomere kuko ariko nabizi neza ko wabwiye Yeremiya ngo nuntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biri hejuru utabasha kumenya. Ndatabariza mushiki wanjye, ndatabariza mwene data muvandimwe wanjye. Turingingira abantu bari mu makredi, turingingira abantu bari mu macyamunara. Mwami Imana banjye bakora ibintu bahubutse, ariko nyuma yo kumva ijambo ryawe abazapfuka mu batege amatwi. Ndatura ukuboko kwawe Mwami Imana nyiringabo, ukiza abarwaye kanseri, twabonye abarwaye kanseri, twabonye wishyura menerivari, twakubonye ufashe imfubyi n'abapfakazi. Izina ryawe rishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Rambura ikiganza ku bantu bawe abagushaka ubiyereke. Urakoze data nyiringabo, kubw'aba bantu bakeneye ayandi makuru ubagenderere, natwe tugirire neza. Natuye nsenga nizeye izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Shalom, shalom. Imana ibaho umugisha bene data. Mushaka amakuru y'izi ntambara murimo mucamo, Imana izabigereka. Yes, ngira ngo mwabyumvishe Pastor. Imana iguhereza umugisha cyane kubwo ijambo ryiza ugejejeho abantu b'Imana. Turimo tugana ku musozo, hari umuntu washaka kukuvugisha ku mpamvu nyinshi zitandukanye. Watanga nimero ya telefone kugira ngo ubuntu bw'Imana bukomeze busage. Murakoze cyane. Nomero zanjye za MTN ni 07/8/22/75/26. 07/8/22/75/26. Inomero za Tigo ni 07/2/7/26. 07/2/7/26. Yes. Murakoze. Deka dufatanye gusenga, tuyoboze Uwiteka inzira dukwiye gucamo. Imana izabana natwe. Yes, Pastor, urakoze cyane. Imana iguhereze umugisha cyane. Amen. Amen. Amen.